Simfite amagambo yabivuga uko mbitekereza. Buri nzozi zanjye za kumanywa, ese mbyite paradizo? Singitandukanye umunsi nijoro. Bahoze bita gumino, yeah, gumino. Hoya si ukumutaka, nubwo ni umutako. Ndamureba sindambirwa kumwumva, bigashyira kera, iyo bigashyira kera. Umva, naramukunze nawe arankunda, imitima nayo turagurana. Hoya sinakujya kure, rukundo, hoya. Nongeye kubashima abakunzi ba CEI Empire. Ngende Pia MC Nara Mixer Boy. Nkuko mubizi rero, ngarutse muri The Voice of Talent Street, aho mba ndi ku mihanda ngenda nshakisha abanyempano, tugenda tureba abanyempano kabisa, ababishoboye kuririmba, kuvuga imivugo, ibintu byinshi bitandukanye. Mbanza kugushimira wowe ukurikiye CEI Empire, ukande subscribe, ukande like, comment, una sharing man. Mujye mudushyigikira ariko, kuko ibikorwa tuba turi gukora ni ibintu biba ari byiza cyane. Mudushyigikire rero kugira ngo tugumye dukore ibintu byiza cyane. Rero nk'ibisanzwe rero, n'abatindiye, ngiye kugenda nanone. Umunyempano turi buhure bwa mbere niwe turi buze gukorana, tunaganire mwumve uko bimeze. Cameraman ankurikire, ankurikire kabisa. Ariko nk'abakunzi ba CEI Empire, ese mubona turi kugenda, muri kubona turi kubahereza ibyo mukunda cyangwa ntabwo ari sawa? Ahangaha imbere yanjye ndi kuhahurira n'umuntu, ndaje muvugishe. Bite wa munyeshuri, bite? Meze neza. Witwa nde? Tante Usabimana Aimée Bertine. Bertine, kuri kuvuga gakeya bimeze bite? Oya, ntabwo ari gake, no kubera akavumbi. Akavumbi. Bertine ngo akavumbi ngo ni danger, ni danger. Cameraman utwegere nta kibazo, utwegere nta kibazo. Ndashaka utwegere Bertine umugaragaze neza, nanjye ubwo ndaboneraho. Bertine rero, iyi ni kamera ya CEI Empire, ngewe banyita Pure Emson Nara Mixer Boy, umusore utavangiye. Ndi muri gahunda yo gushaka abanyempano. Iyo tuvuze abanyempano, ni ikintu cyose ushobora kuba ukora ukumva kitakuvunnye cyangwa se kikoroheye, mbese unagikunze. Rero tugiye kuganira, urambwira impano ufite, nimara kuyumva nkumva ni sawa, abantu baraza kuguha amanota, batubwire ngo iyi mpano ni sawa, iyi mpano mwayisapotinga, kuko nutsinda muri The Voice of Talent uzabona ibihembo bigiye bitandukanye. Uri tayari? Cyane, ndi tayari. Ufite iyihe mpano? Kuririmba. Noneho ndashaka wongera ijwi cyane, ndashaka ko wongera ijwi, sibyo? Eh. Wagize isoni se? Oya. Wagize isoni? Wapi. Okay, niba nta soni ufite rero, ndashaka ko wongera ijwi, sibyo? Ufite impano yo kuririmba, uririmba izihe ndirimbo? Gospel n'izindi zisanzwe na Ariko ko gospel, indirimbo za gospel nyine na za zisanzwe nazo nazishobora. Ese ubundi wari uri kujya he? Njye ubu ngubu nari mvuye ku ishuri kubera ko twari turimo twitegura ibizamini, nari ndi kwiga. Urimo uritegura ibizamini, ugeze mu mwaka wa kangahe? Mu mwaka wa gatatu. Umwaka wa gatatu. Okay, Bertine ageze mu mwaka wa gatatu, ari kwitegura ikizamini cya leta, kandi mu musengere azabashe kuba yabikora neza. Cameraman, ngumesha kamera ahantu hamwe, umbabarire nge abantu baze gukurikirana uyu mukobwa duhuye nawe, twumve ko ashoboye. Okay. Tutagiye muri byinshi rero, ugiye gutangira uririmbe indirimbo. Uraririmba iyihe ndirimbo? Ngiye kuririmba indirimbo ya Buravan bita Marayika. Oh my God, Malaika. Malaika, Bravani, rest in peace. Urumva ko nubwo yabashije kuba yava mu isi, ariko urumva ibikorwa yakoze Bravani, turacyamwibuka, indirimbo ze ziracyakunzwe, indirimbo yakoze. Niyo mpamvu bavuga ko umuhanzi buriya adapfa. Rero Bravani n'umuryango we kabisa, Bravani turamukunda, agumye kuruhukira mu mahoro. Bertine rero, ugiye kuririmba Marayika ya Bravani, reka twumve, kandi ijwi urishyire hejuru kugira ngo tubashe kukumva neza nk'abakunzi ba CEI Empire. Twagiye. Simfite amagambo. Yabivuga uko mbitekereza, buri nzozi zanjye za kumanywa. Ese mbyite paradizo? Singitandukanye umunsi nijoro, kuko nibanira n'akazuba. Iminsi yanjye ihora ari Sunday, 'cause I belong my baby. Nani nakupenda, morning to night, my desire to live, I'ma live darling you. Oh, Bertine urabizi, wonderful, arabizi. Abakunzi ba CEI Empire, ndabashaka. Ese muramuha ngahe? Muramuha ngahe ku 10? Aririmbye Marayika, muramuha ngahe kuri ino ndirimbo ya mbere aririmbye? Wowe dukurikiranye, ndagira ngo ukande like, ushyireho na comment yawe. Ese utubwire ngo Pure Emerson, uwo mwana arakwemeje bitewe n'abanyempano umaze guhura nabo, uwo mwana arakwemeje. Hari iyindi ndirimbo waririmba umva uri tayari? Bayita? Inkuru. Inkuru yande? Ya Buravani nayo. Oh, uyu musista Bertine akunda Buravani bya hatari. Ndaza kubaza niba Buravani nta bandi bavandimwe afite kugira ngo nzagushakire y'umuntu, ariko nk'umuryango wa Buravani, urumva ko ibihangano bya Buravani biracyakunzwe cyane, abana bakiri batoya barabikunze. Urumva Bertine ni umwana mutoya, ariko ibihangano bya Buravani aracyabikunze cyane, kandi ni nayo mpamvu yaje kuri CI Empire ngo anabigaragaze. Okay, umwanya ni uwawe. Oh, umviye inkuru, ah, yeah. Byaje ari ubushuti busanzwe, yeah. Sinumvaga ko byagera kure, gusa njye nibyo nifuzaga. Nukuri yari mu kirere cy'ijoro cyuje umucyo, sinamenyaga icyo anekerezaho ngo nyihereho, gusa njye nabonaga nsekera bikanzonga kurushaho. Sinkamenye ko nawe burya hanyikundira, nyibivuga ntibyatinze gucamo, yeah. Ubu njyewe nawe umva naramukunze, nawe arankunda, imitima nayo turagurana. Hoya, sinamujya kure, rukundo hoya, nukugeza ku busaza. Uko bukeye nuko bwije ndushaho kumukunda, ndamwandikira, nkamuhamagara, badi erega nihoro arampamagara, nkumva nakigumirayo. Amagambo ye namwe y'amazimano bahoze bita gumino, yeah, gumino. Hoya si ukumutaka, nubwo ni umutako, ndamureba sindambirwa kumwumva, bigashyira kera iyo bigashyira kera. Umva naramukunze, nawe arankunda, imitima nayo turagurana. Hoya sinakujya kure, rukundo hoya, nukugeza ku busaza. Ooh, ngewe nshyizemo ijwi ryanjye mwahita mwiruka. Uyu munsi nanasaraye kubera ni ugusakuza, ni ukuvuga cyane, ntabwo nsakuza. Okay, umva ko Bertine arabizi. Ese Bertine, ni hariya ni izina ni iri? Usabimana Aime Bertina. Okay, ni Bertina. Ese iyi mpano yo kuririmba uyikomora kuri nde? Nawe nyine, nawe. Ni ukubikunda gusa. Okay. Urabikunze. Ese bawumva byakugeza hehe ibintu byo kuririmba, cyangwa se ni ukwenjoyinga gusa? Ese hari indirimbo zawe ugira? Ndagira ngo unsubize. Oya, indirimbo zo nazo, ariko nyine mbishoboye nazo nazihanga bikajya nyine kure. Bikagera kure. Okay. Hari ikindi wumva watubwira kuri CI Empire, cyangwa se abantu bagukurikiye, abantu bari buze kureba kino kiganiro dukoranye? Hari ubutumwa wumva watanga, cyangwa se hari icyo wumva wanarenzaho ku byo wari ufite? Gusa numva nababwira ni uko nyine banshyigikira ku mpano yanjye, n'ibindi nyine nabishobora, nk'ibintu byo kudesigninga imyenda, ubwo nabyo nzabikora nimbitegura neza nyine. Kandi ndabashimiye cyane. Okay, ni n'umudesigner, ni umudesigner muri The Voice of Talent. Tuzongera tumugarure nitugira amahirwe yo kongera guhura nawe. Ntabwo nari nabiteganyije ko turi buze guhura, ariko ubwo duhuye ni byiza. Ndaza kugukurikirana ku buryo uzanatwereka iyo mpano yawe mu kudesigninga, tuyereke abakunzi ba CI Empire. Kandi uramutse nabone hari icyo wafasha abanyempano bose bari guca kuri The Voice of Talent cyangwa kuri YouTube channel ya CI Empire, hari icyo ushobora kugira icyo wabakorera cyangwa se ukaba wanadutera n'inkunga, nimero yacu ni 0781826403. Wabasha kuvugana n'aba CEI Empire cyangwa se no kuri CEI Empire, mukaba mwavugana uburyo mwafasha aba banyempano turi kugenda duhura nabo. Ndabashimiye rero, yari Pia Emerson nande na Bertine. Okay, ciao ciao, turi kumwe muri The Voice of Talent y'ubutaha.